n'akaboyi n'agafuni leta ya Kagame muri ibyo bigirwamana yateye rwose indi ntambwe mu gucecekesha burundu abatavuga rumwe nayo, ari nako yegereza rwose gutsemba uruhongohongo abacikacumu rya jenoside jenoside yibasiye abatutsi. Iryo totezwa Perezida Paul Kagame ubwe abifitemo uruhare rukomeye nk'uko byagiye bigaragara, nta kibasha no kwishira mu buswa bwinshi n'ubugome, ariko navanze n'ubuswa, nta kibasha kwishira na gatoya. Paul Kagame arashaka ko uwakinishije wese kwiyamamaza amutsembana n'umuryango we, cyangwa akanamushyira ku ngoyi hamwe no mu muryango ihoraho nk'abagome, akabasonzesha kumugaragaro kandi byihuse, ntanafate rwose n'akanya kuvuga ati wenda amasondeshe mfashe umwaka kugira ngo ndakengesha, oya, akabikora vuba vuba mu maso ya buri wese, agasenya amazu, akafunga amakonte, akafunga ibyatungaga umuryango, ni ukuvuga byatangaga n'akazi nka za entreprise. Ibintu nk'ibyo ngibyo byose abikora ku manywa y'ihangu, ku mugani we ntacyo yikanga. Ngiyo rero inzira y'umusaraba umuryango wa nyakwigendera Assinapol Rwigara urimo, kubera ko umwana we w'umukobwa ukomoka muri uwo muryango, umukobwa wa Assinapol Rwigara wishwe urw'agashinyaguro naho ho ku manywa y'ihangu, ndetse bakagerageza kubikoramo ikinamico ry'accident y'imodoka, ibyo ibinyamakuru by'amahanga bitagira isoni zo gukomeza kwita accident, kandi mu by'ukuri byaragaragaye neza ko ari ubwicanyi, ndetse banakoze ku buryo bwa giswa bikagaragara. Uwo mwana rero umukobwa w'imfura wa Assinapol Rwigara ariwe Diane Shima Rwigara yakinishije kwiyamamaza, niko umuntu yabyita, ubundi bwari uburenganzira bwe. Yiyamamaje bamukoreho uburiganya butagira ingano, none bamuteye ibibazo byinshi cyane, ndetse uroye ntibihagije gusa kuba baramubujije no kwiyamamaza kandi ku buryo bw'uburiganya, baravuga bati kuki ahubwo wanatekereje kwiyamamaza, ati reka rero si ibyo twakoreye so gusa Assinapol Rwigara, reka nawe tukwereke ndetse n'umuryango wose nibyo wari wakora, baranabikoze bigitangira, ariko nyuma y'uko kwiyamamaza nyine ibintu bari bakora ni agahomamunwa. FPR Inkotanyi kandi irashaka guhanagura burundu udusigisigi tw'abatavuga rumwe na Paul Kagame babarizwa mu gihugu imbere. Ni muri urwo rwego abavuga ko bahagarariye FDU inkingi mu Rwanda bakukumbwe nk'udushwiriri bakajugunywa mu kagozi ejo ku itariki ya 6 Nzeri umwaka wa 2017 bashinjwa ngo gukorana n'imitwe y'iterabwoba. Ahangaho umuntu yavuga ati ni ibintu by'ubucamanza, ni ibintu by'ubutabera, ntimwagombye kubyivangamo, ariko iyi systeme ya FPR-DMI duhora twamagana nta butabera igira, irahimba, ikora amahano ku manywa y'ihangu, ibeshya n'ibintu mu by'ukuri byakagombye gutera isoni, ariko nta soni igigira na nkeya, ku buryo rero ikigaragara buri wese nuko kuguhumbahumba no muri FDU inkingi ndetse ngo nabo muri PDP imanzi biragaragaza ko ari uburyo bwo kuvuga bati ntimuzigere mwongera no gukomana gatoya uwo ari we wese, ntacyo kwihanganirwa na kito kigihari. Mu yandi magambo rero abacitse ku icumu ubu ngubu noneho bimaze gufata indi ntera, bigaragara muri ya muryango wa Rwigara Assinapol, ariko rero mu by'ukuri binagaragara ahandi henshi, kuko mu by'ukuri byakozwe kenshi kandi nta n'ukwezi gushira hadacuza imiborogo muri abo ngabo, turaza kugenda tubigarukaho. Gusa rero umuryango wa Assinapol Rwigara ni umuryango ufite amateka akomeye, haba muri Repubulika ya kabiri ya Habyarimana, Repubulika ya MNDCD, haba no muri Repubulika iriya nyine umuntu yakwita ko ari ya gatatu ya FPR-DMI, ufite amateka maremare nk'umuntu wabaye umufasha bukungu, mu by'ukuri umuntu ukungahaye cyane, agafasha nyine n'izamuka ry'ubukungu bw'igihugu kuri izo ngoma zombi. Wenda ni ya mbere simbize banza ari mutoya ku ya mbere ku ya Kayibanda, ni cyane ku Habyarimana hamenyekanye, kugeza no ku ngoma FPR
bivugwa ko yanafashije nako n'izindi bivugwa n'abantu benshi babizi neza yuko yayishyigikiye n'umututsi ukomoka ku Kibuye, akaba yanayifashije kugera ku butegetsi rwose, ari mu batanze amafaranga menshi mu bantu bagiye batanga atubutse, by'umwihariko akaba yarafashije n'umuryango bwite waho Kagame yashatse, nabyo ibyo biravugwa si nacyo kibazo, ariko muri magambo makeya yafashije by'umwihariko abanyarwanda benshi, yahesheje akazi kubera nyine ibyo bikorwa bye, afasha na FPR kubera ibyo yemeraga. None rero yishwe bunyamaswa, yicwa bunyamaswa, umuryango uratotejwe ku buryo umuntu atakwibaza. Niwo turi butangeho urugero, bitasobanuye ko nongeye mbisubiramo ko n'abandi baba abatutsi bacitse ku icumu, baba ndetse n'abandi bantu baharanira impinduka mu gihugu cy'u Rwanda, bose nyine hagira za sembora, hagira umuntu avuga uti uyu nguyu ni icyitegererezo kubera yuko anazwi cyane, bitasobanuye ko utazwi tuba tutamwitayeho, ariko urugero kenshi umuntu atanga ni urugero rw'abazwi. Jonathan Musoni rero mu biganiro byawe hambere ahangaha rwose hashize nk'imyaka 7 tugishinga RNC, wakoze ibiganiro byinshi cyane ku bacikacumu b'abatutsi, ndetse wakunze no gukoresha umugani akamasa kazamara inka kazivukamo. Ibyo bintu wakunze kubigarukaho, werekana ububi bwa FPR uko yakubereye mubi, kuko nawe wabaye umusirikare, uri umucikacumu w'Umunyarwanda, ntiwari uhari mu rugamba ariko bakumariye umuryango, uri umututsi ukomoka i Nyanza, ukaba umucikacumu w'Umunyarwanda ariko wagiye no ku rugamba muri FPR kubera ko MRND-CDR yari yakurembeje gukubita ikuhutaza, ukavuga uti wenda nge hariya tuzarwanira uburenganzira bwa buri wese, ariko nyuma yaho nk'uko ukunze kubivuga uza gusanga mu by'ukuri waravuye mu mpyisi ukajya mu zindi mpyisi. Noneho rero uragarutse, urabirebye birakuyobeye, ukizwa n'amaguru urahunga, ukomeza kuvuga ibintu byinshi cyane, ibibazo abantu bavuga ubu ngubu, ariko wowe watangiye kuvuga kera, watangiye kuvuga tugishinga RNC no kuvuga mu mwaka wa 2010, nyuma y'ukwezi kwa 12 2010, ukunda kuvuga uti Kagame ni kakamasa kazamara inka kazivukamo. Nagira ngo rero ufate ijambo Jonathan, wibutse ibintu bimwe na bimwe, cyane cyane wishingikirije muri ibi bintu biriho biba, bimaze na ku minsi biba, ariko bigeze ahantu hateye ubwoba, harengeje, ariko utahwemye kuvuga muri iyo myaka yose 7 ishize. Warabivuze biriho biraba, nagira ngo ubisubiremo, ariko mu kugira nk'uko turi abanyapolitike, ikintu cya mbere si ukurira gusa, ni ukuvuga tuti umuti wabuwe ni gute aka kamasa kazamara inka kazivuka kaba karazivutsemo twakikiza, tudategereje gusa kurira, tudategereje no kuvuga ngo byose ngo tuzicara ngo nka bimwe bya mubuto ngo rufumire ngo niyo yanze, ariko ibyo ari byose igeza aho ikagwa. Jonathan Musoni, ijambo ni ryawe, nagira ngo nakuvugira ibintu, ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze cyane muvandimwe Joseph, urakoze kutwibutsa ibyo twagiye dukora, byinshi nagiye mbivuga kuva kera, ndetse na mbere y'uko dushinga RNC nagiye ngira amanama atandukanye, tukagira aho duhurira na bamwe mu bantu bahungiye hano muri iki gihugu cy'Abongereza, tukaganira ku bijyanye n'amateka yacu, ku bijyanye n'igihugu cyacu uko kiriho kuri ubu, ari nabyo byavuyemo nyine biriya biganiro cyangwa se ari amavideo amwe namwe nagiye nkora, ariho nageranije Kagame n'akamasa kazamara inka kazivukamo. Byari bishingiye byari bishingiye ku byonzi cyane, uko abatutsi bagiye bicwa kuva 90 na mbere yaho, bari muri Uganda barabizi. Ibyo rero noneho uyu munsi wa none aho bigeze aha,
biragaragarira noneho amaso ya buri wese, kuko urupfu rwa Rwigara abantu baruvuzeho gatoya bigeze aho biraceceka, ariko noneho nyuma barongera bamusenyeraho inzu, umuryango uri aho ngaho, ariko noneho ejo bundi byabaye agahomamunwa, kuko noneho mu by'ukuri ibyo twavugiye tuvuga kuva kera, ubu ngubu abantu noneho barabona ishusho yabyo, ibyo bibwiraga ko wenda hari ibyo tubeshya, mu by'ukuri ubu biragaragara, urebye ibikorwa bikorerwa uriya mubyeyi bapfakaje n'abana be, cyane cyane n'ubwo uriya mwana w'umukobwa Shima Diane Rwigara yagerageje gushaka kwiyamamaza bakabimwangira, ariko mu by'ukuri ntabwo ariyo nkingi nyamukuru igaragara ko yaba ariyo bazize umuryango we, kuko ise bamwishe atari yanatekereza kwiyamamaza. Ikindi ni uko iki kiganiro nifuzaga ko nza kukivuga mu bice bibiri, kuko hari itotezwa ry'abatutsi bari mu Rwanda muri rusange, noneho hari n'itotezwa cyane ryagaragaye mu buryo bukomeye, n'ubu ngubu rikigaragara, ryagaragariye abatutsi bakomoka ku Kibuye bacitse ku icumu nyuma ya 1994. Aha rero muri iki gice cya mbere kirerekana neza ukuntu mbere ya 19 cyangwa se itariki ya mbere z'Ukwakira 19, ubwo inkotanyi zateraga u Rwanda, imiryango myinshi y'abatutsi bari mu Rwanda yagiye yohereza abana bayo mu nkotanyi mbere y'uko zitera na nyuma y'uko zitera, ari nako batangaga n'imitungo yabo yo kugira ngo bafashe abo bana boherezaga, cyangwa se bafashe urugamba rwari mu rwitegurwa kugira ngo barwanye leta ya MRND-CDR. Mu by'ukuri nayo yari imeze nabi, yari yaramereye abanyarwanda nabi, cyane cyane abatutsi ndetse n'abataravugaga rumwe b'abahutu batandukanye bo mu majyepfo y'igihugu, cyangwa se n'abandi bose batavugaga rumwe nayo. Icyo gihe rero byatumye abatutsi benshi bohereza abana babo mu nkotanyi, baba abasore n'inkumi, ndetse batanga n'imitungo yabo. Ikibabaje rero ni iki? Ikibabaje ni uko mu by'ukuri, nk'uko twagiye tubivuga mu biganiro byahise, abana benshi bavaga i Rwanda bageze mu nkotanyi, bamwe bicwa batari bagera no mu kigo cy'imyitozo ya gisirikare. Twagiye tugaragaza aho bitaga mu Miyenzi, aho hakorerwaga ibarurwa, abenshi ni aho ngaho bagiye bicirwa, bishwe n'agatsiko k'abanazi ba DMI bahoraga bumva ko abana bava i Rwanda mu by'ukuri ntaho batababona nk'abatutsi nyabo, ahubwo bababona nk'abagambanyi, cyangwa se babona ko n'imiryango yabo ari abagambanyi, bagafatwa mu rwego nk'urwo bafatagamo abahutu, kuko bumvaga ko abahutu ari bo batumye bahunga, ari nk'aho ari we mwanzi wabo bahanganye. Mu by'ukuri mu bigaragara nta n'ubwo wabonaga ko ikigaragara ari uko bahanganye n'ubutegetsi bubi, cyangwa se amateka yagiye aba mabi mu ngoma zabanjirije y'aba banazi bo muri DMI. Twagiye dusobanura mu by'ukuri uburyo abatutsi bagiye bicwa mu gisirikare, noneho icyaje kubabaza kandi giteye agahinda kugeza uyu munsi wa none, shaka kugira ngo abanyumva banyumve neza, kuko uyu munsi ndashaka kuvuga cyane ku batutsi bari mu Rwanda. Nyuma y'ibyo bikorwa byose by'iyicarubozo twagiye dukorerwa mu gihe cy'intambara kuva 19 kugera 1994,
ni nako byakorerwaga n'abatutsi barimo imbere mu gihugu. Niko MRND-CDR nayo yasyaga itanzitse ikoresheje ibishugi byazo by'interahamwe byari byaratojwe kwica abatutsi muri icyo gihe cya mbere y'uko hahanurwa indege. Aha muri iri shotorana rikomeye ryaje gukorwa na FPR-DMI ubwo leta ya MRND-CDR yajyaga mu mishyikirano n'umutwe wa FPR Inkotanyi mu mishyikirano yo gushyira hamwe, aribwo DMI ya Kagame na FPR baciye inyuma barasa indege yari itwaye Perezida Habyarimana na Perezida w'u Burundi Ntaryamira, ari nabwo iryo joro habayeho irimbuka ry'abatutsi. Uyu mutego FPR yawugushijemo MRND-CDR kuko yari izi neza ko niwugwamo iri bwica abatutsi, noneho FPR bikayorohera gufata igihugu kuko aricyo cyari kigambiriwe, nicyo cyari igikorwa nyamukuru cyo gufata igihugu. Aha MRND-CDR imaze kugwa muri uwo mutego, yahuka abavandimwe babo, yahuka abo bashyingiranye, yahuka imiryango y'abatutsi barayitsemba. Biha inzira FPR nayo kwica uko ishatse, yica imiryango myinshi, iraza ifatira ubutegetsi muri ayo maraso. Ikigaragara ni uko imaze gufata ubutegetsi itigeze igaragaza kurengera mu by'ukuri abatutsi bari bacitse ku icumu mu gihugu, kuko nabo ubwabo harimo n'abo bishe bakanamburwa n'ibintu byabo. Ikindi cyagaragaye ni uko nta kintu kigeze kigaragara ngo abacitse ku icumu babashe gufashwa, babakure mu kaga barimo muri icyo gihe cyo kurokoka jenoside. Abatutsi bari mu Rwanda bari bafite ubushobozi, harimo abize, harimo abacuruzi, bari bafite ibikorwa bakoraga, nibwo bishyize hamwe bagerageza gushinga uyu muryango wa Ibuka. Ndabyibuka neza, ngira ngo Joseph twanabikozemo ikiganiro mu myaka nk'itanu ishize, twerekana uburyo Ibuka FPR yayitoteje kugeza aho abari bayigize bahunga, kugera mu mwaka w'ibihumbi 2000, aho FPR na DMI muri rya kinamico ryayo bazanye Mugesera, noneho Mugesera Antoine wari umukada wabo, bakamukoresha gufata Ibuka, noneho bashyiramo abantu babo cyane cyane mu batutsi bavuye Uganda. Ibuka ubwo ngubwo ibaye ishami rya FPR-DMI. Muri ibyo bihe ari nabwo nyine hari hageragejwe gushyirwaho n'ikigega gifasha abacikacumu cya FARG. Icyo nacyo cyaje gufatwa na FPR-DMI ku buryo n'abari bakiyoboye cyangwa se bafataga ibyemezo muri iki kigega byafatwaga n'abayobozi bakuru, harimo n'abasirikare b'abatutsi bavuye Uganda, ku buryo amafaranga menshi yagiye akoreshwa mu gufasha abana babo n'imiryango yabo, aho gufasha aba bacikacumu bari barokotse iyi ntambara y'interahamwe na CDR. Andi barayafata bayakoresha mu bintu byabo, amwe afatwa n'umugore wa Kagame ari we Nyiramongi Jeannette, ari nabyo bagiye bakoresha muri biriya bintu byose mwumva bita ngo Imbuto Foundation n'ibindi bakora, mu by'ukuri byaragiye biva muri ayo mafaranga ibihugu byagiye bitanga
kugira ngo afashe abarokotse ako kaga, ahubwo ntabwo bigeze babafasha. n'abo mu miryango y'abapfakazi bo muri uyu muryango nabo bise avega agahozo bubakiwe imidugudu, ndetse n'abacikacumu bagiye babubakira imidugudu idafashe ku buryo itamaze imyaka 2 ahubwo yahirimye. abandi amafaranga bishyirira mu miryango yabo, biyubakira amazu, biguriramwo amamodoka arahenze, ku buryo bafite imibereho iri mu rwego rwo hejuru. abacikacumu bo biyicira isazi mu maso, abandi babica uruhongohongo, abandi bakabafatanya n'iyo nzara bakabakoresha mu kuneka cyangwa se mu kugirira nabi bagenzi babo, kubera ko baba barabashonjesheje, babaha icyo kurya bakabakoresha ibyo bashaka. ikindi ni uko abari mu gisirikare twahabonaboneye ku buryo abenshi muri bo mu by'ukuri ntawe muzabona w'umunyarwanda cyangwa se w'umututsi wari mu gisirikare cy'inkotanyi uyu munsi wa none muzabona mu myanya yo hejuru cyangwa se mu mapeti yo hejuru, kubera urwo rwango bari bafite ari narwo rurimo rugaragara mu buryo bukaze, noneho butakibasha kwihishira. kandi muzi neza ko FPRDMI inkingi yayo ya mwamba yubakiye kuri jenoside yakorewe abatutsi, ariho yakuye amafaranga atagira ingano, ari nabyo irishisha byatumye baba bakire bakijijwe mu by'ukuri n'amafaranga yaturutse mu maraso y'imiryango yacu. sinzi muvandimwe Joseph niba wankundira nkakomeza cyangwa se wenda igice cya kabiri nkaza kukizaho nyuma mumaze kugira icyo wenda mwongeraho namwe kuri ibi ngibi nari maze kuvuga. Ndagushimiye cyane Jonathan, urakigera icyo gice cya kabiri. Nagira ngo tubaze n'umuvandimwe wacu Sixbert Musangamfura, kuko ibyo byose uriho uvuga nawe yabaga biruzi. Yari umunyamakuru mu Rwanda, icyo gihe mu Rwanda mujya muri bose bohereza abana bo muri FPR, ndetse nawe ubwawe ujyamo nk'uko wabivuze, guharanira uburenganzira. Icyo gihe n'imbere mu gihugu abatutsi bari bahari n'abahutu bari bahari, abatari biyometse nyine ku ntagondwa zo muri MNDCDR baravuga bati impinduka niyo ni nziza, ndetse n'abavandimwe bacu bari mu mahanga uburenganzira bwabo bwo kujya mu gihugu cyabo bagahabwa agaciro n'uburenganzira butagomba ubundi kuburanwa. Niko byari bimeze imbere, ubwo hari birumvikana abatabyumva, no kuvuga intagondwa z'abahutu by'umwihariko. Sixbert Musangamfura wari umunyamakuru, wari urangije amashuri, uri mutoya, uri umunyamakuru rwose ubibona neza, ufite ikinyamakuru cyasesenguraga ibintu neza, bigaragara yuko wari ubiruzi. Ibyo byose rero icyo gihe FPR ko twayibonaga nk'abantu nk'uko yavugaga, harimo abantu bakomeye, abantu twizeyeho rwose kuba aba progressiste aba Seth Sendashonga. Twaravuga tuti uburenganzira bwabo mu by'ukuri ibyo baharanira ni nk'ibyo natwe duharanira, bityo rero tuganire, tureke kurwana, tureke kwicana, turi abanyarwanda. Nagira ngo ufate ijambo rero wunganire umuvandimwe Musonera kugira ngo abantu bumve ukuntu mu by'ukuri habayeho kuva ku kaga ka MNDCDR hakaba no gufungura imiryango y'akandi kaga ka FPRDMI. Ijambo ni ryawe Sixbert. Murakoze bwana Joseph Ngarambe. Ndagira ngo kandi ishime ku mugaragaro bwana Jonathan Musonera kubera amagambo akomeye cyane amaze gusobanura, kubera isesengura rikomeye amaze kugaragaza, cyane cyane mu bijyanye n'aya mateka
y'imikoranire ya FPR inkotanyi cyane cyane FPR DMI, avuga ubwo abafite ubutegetsi muri FPR n'abatutsi baturutse mu Rwanda cyangwa n'ahandi bagenda bashaka gutera inkunga cyangwa bajya gutera inkunga uwo mutwe wari utangiye intambara, bakajya gutera inkunga kugira ngo bihutishe urugamba, batanga amaboko, batanga amaraso yabo, ariko bamwe bakakirwa n'agafuni n'urusasu, bamwe bakagwa ku rugamba kandi batishwe n'umwanzi, batishwe n'uwo barwanaga, ahubwo bishwe n'abo bagiye basanga. Ni ikintu gikomeye cyane, ahubwo kikanagaragaza ukwihangana gukomeye kw'ababyeyi b'abo bana, kuko ababyeyi b'abo bana barabimenye, byanze bikunze byatwaye igihe, ariko byagezeho bamenya uko abana babo bagiye bicwa, ariko abo babyeyi barakomeza barumumiriza, bashinjagira bashira, bavuga bati icyaharanirwaga cyari gikuru, yenda ni ibintu byakozwe n'intagondwa yagirije mu bandi, ntabwo byakozwe n'umuryango wa FPR inkotanyi, niko abantu batekerezaga. Ariko nka FPR inkotanyi ifata ubutegetsi Kigali, ariko nanavuga yenda nanahereye ibyumba, kuko ibyumba mu kwezi kwa 4, 1994, ukwa 5, ukwa 6 narindiyo za Kigali, FPR imaze gufata umujyi wa Kigali, ndetse nkora no muri iyo leta. Nari mpari, icyo nabonye ni uko intagondwa zo muri DMI nizo zabaga zifite ububasha bwose bushoboka mu gisirikare cya FPR inkotanyi. Izo ntagondwa uwo zashumurizwaga, yaba umuhutu yaba umututsi, ntabwo yarokokaga, yabaga byarangiye. Icyo cyaragaragaraga ku buryo ndetse hari n'abo amagambo yacikaga bavuga bati umuntu warokotse yarokotse kubera ko yari afite ukuntu akorana n'abicaga abandi. Bityo ukumva ko umuntu warokotse yenda yakirijwe na Nyagasani, cyangwa se yagize amahirwe akabona aho yihisha interahamwe ntizihamuvumbure, ugasanga nanone abo yitaga ko bamutabaye nabo baravuga bati kurokoka kwawe irimo ibanga ry'interahamwe, ndetse ugasanga nabyo bitera ingorane. Ikindi kibazo njye niboneye ubwanjye ni uko icyo gihe FPR imaze gufata Kigali, abantu b'abasirikare baturutse muri Uganda bazanye imiryango yabo yaje ku bwinshi, noneho baza ari abantu baje mu gihugu nyine cyafashwe, igihugu cy'amata n'ubuki, niko buri wese yavugaga icyo gihe, kuko ni Kigali no mu Rwanda hose imyaka yari yeze, wasangaga imbuto ziri ahantu hose, ku buryo yishyize nko mu mwanya w'umuntu wari uturutse mu mahanga amaze imyaka 40 atabona u Rwanda, kuko uwo muntu aravuga ati ngiki igihugu cy'amata n'ubuki bambwiye. Hari amatungo ari aho ngaho adafite ba nyirayo, hari imyaka mu mirima, ku buryo rwose umuntu yavugaga ati ntabwo nari nzi ko ku isi hari igihugu kimera gutya. Abo bantu ariko nta nubwo bafite aho baba, ko batari bafite aho baba rero byasabaga ko abasirikare, kuko nibo bari bafite imbaraga, bafite imbunda, babashakiraga amacumbi mu mazu, cyane cyane ubwo navuga nk'i Kigali kuko nari mpari narabirebaga, ugasanga nyine abasirikare barica nk'imiryango imwe n'imwe kugira ngo inzu ziboneke, babone aho batuza abantu babo. Icyo gihe rero nk'ahantu mu miryango y'abatutsi habaga hararokotse nk'umuntu umwe babiri, nabo ubwo babaga nyine bakiri aho bihishe, noneho bagasanga inzu yabo yanditseho ko yafashwe, kuko amazu barandikaga ngo inzu yarafashwe. Bajya kubaza ati nk'umwana yagaruka, cyangwa se hari n'undi muntu warokotse mu muryango, yajya kubaza muri leta, cyangwa cyane cyane ubwo bantu bazaga mu gisirikare, kuko abasirikare bo bafite imbaraga, yajya kubaza ati inzu yanjye iri hariya, inzu yacu iri hariya, irimo abasirikari cyangwa se ituwemo n'abantu tutazi aho baturutse, kandi ndahari, nagira ngo inzu yanjye mumfashe nyisubirane. Noneho uwo muntu bakajya kumufasha, bakamubaza ese umuryango wanyu harokotse abantu bangahe, basanga ari nk'umuntu umwe rwose, nawe ntawamenyaga aho arigitiye, ntawamenyaga aho anyuze, nawe yarapfaga akabura. Bityo
noneho cyane cyane nk'iyo bagendaga bakabwira bafashe inzu bati iyo nzu muyivemo dore nyirayo nguyu umucikacumu ababyeyi be cyangwa se abandi bavandimwe be barishwe barashira muyivemo arahari. uwo muntu rwose bamuhaga baravuga bati uzagaruke ejo bundi akagenda ntiyongere kuboneka. ibyo rero biri muri bimwe mu byatumye nyakwigendera Sendashonga wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu icyo gihe, biri muri bimwe byatumye arakarira avuga ati FPR narwaniye ntabwo ari iyi ngiyi, kuko iteka buri munsi abantu baruva urujya n'uruza bavuga bati abantu umuntu wacu yagiye kureba inzu ahita abura ntabwo twamenya irengero, cyangwa se umurambo we watoraguwe aha n'aha kandi yari agiye kureba inzu ye irimo abasirikare. abo bantu bishwe icyo gihe bazira amazu yabo, abasirikare bari babohoje, cyane cyane abantu nk'abahutu bo baratinyaga kubera ko yaravuga ati inzu yanjye niba yafashwe n'abasirikare ntaho ndi bunyure, cyane cyane ko ibintu bikiri mu rujijo. umuhutu wese agaragara nk'interahamwe cyangwa se yitwa interahamwe kuvuga ngo ngiye gusaba inzu yanjye byaba ari ukwiyahura. umuhutu yarabundaga agaceceka akabyihorera, ariko nk'umututsi akavuga ati iyi nzu ni iyacu, ni ngombwa ko inzu yacu ubwo hari umuntu wacu warokotse, ubwo narokotse ni ngombwa ko umutungo wacu usubira. abo ngabo rero benshi bagiye babijyamo ako kanya ntabwo babayeho rwose. numva ubuhamya kuri ibyo ngibyo ni bwinshi cyane bugaragaza yuko hari icyo kintu cy'uko abantu bari basanzwe baba mu Rwanda batafatwaga kimwe n'abantu bari batahutse, cyane cyane abantu babaga bafite bene wabo bari bigemaye. icyo nanjye narakibonye. ikindi gikomeye cyane umuntu yavuga ni uko nk'iyo miryango yitanze igatanga utwifite, igatanga abana bayo, nyuma inkotanyi zamara gufata leta, iyo miryango nyine y'inkirira hato nayo igafatwa nk'uko nguko, ikabona ukuntu abantu babo bicwa, abatarishwe n'interahamwe ikabona ukuntu bicwa n'abadiyemayi, ikabona ukuntu umutungo wabo bawukurikirana gutyo bakawambura ku mbaraga. nk'iyo miryango isa naho yishwe inshuro nyinshi cyane. hari ukwicwa n'interahamwe, hakaba no kwicwa n'uwo bakekaga ko aje kubarengera. nk'iyo ndebye rwose urugero rw'uriya muryango wa Rwigara, cyane cyane nkavuga ku bya Diane Rwigara yiyamamarije kuba perezida wa repubulika, nyuma bakamwangira kwiyamamaza bavuga ngo yasinyishije abantu bapfuye, ndetse nyuma yaho leta ikaza gusaka iwabo igatwara ikintu cyose ishoboye gutwara, igafunga inganda zabo, kugeza n'ubwo bafungiye mu rugo bambaye amapingu bakamara iminsi baboheye mu nzu. nyuma leta ikaza kuvuga ngo igiye kubakurikiranaho ibyaha. Diane Rwigara agakurikiranwaho yuko ngo yasinyishije abantu bapfuye, noneho mama we n'undi na mukuru wa Diane Rwigara bakavuga ko ngo bakurikiranyweho ibyo kunyereza umutungo cyangwa se guhisha imisoro cyangwa kwiba imisoro ya leta. ibyo rero ni ikintu gikomeye cyane kigaragaza yuko FPR Inkotanyi DMI nta muntu ufite agaciro imbere yayo uretse umuntu ufite ayo mashami muri DMI. utayafite nta gaciro afite, yaba umuhutu yaba umututsi nta gaciro afite na gatoya. uriya muryango urebye ukuntu Rwigara yitanze, urebye ukuntu yatanze utwo yari afite kugira ngo afashe uko ashoboye, ndetse akiruka mu bandi bacuruzi asobanurira abatari bazi iby'inkotanyi, avuga ati mufashe uko mushoboye, abavandimwe batahe, umukoro uko mushoboye. nyuma FPR Inkotanyi Sixbert, hari ukuntu utari uvuga neza, wakwegera ibyuma. ubu muranyumva neza? ubu byatangiye kuza, ariko rwose wari ijwi muranyumva neza?
ubu ndakumva ariko riracyari ijwi ndakumva ariko ijwi ntabwo risohoka cyane yewe komeza ndagerageza kuryongera uko nshoboye nyine nk'urugero rw'umuryango wa Asina Paul Rwigara, umuryango witanze uko ushoboye, ndavuga Asina Paul Rwigara agatanga icyo ashoboye cyose ndetse akegera bagenzi b'abacuruzi n'abandi ati dutere inkunga runo rugamba. Ibyo ariho akorerwa ni ikimenyetso kigaragaza yuko FPR Inkotanyi abantu yasanze mu Rwanda nta gaciro na gato bafite imbere yayo. Ni ikintu cyerekana ko abo bantu kuri FPR Inkotanyi ko ni nk'abantu ni nk'ibikoresho byari aho ngaho gusa kugira ngo ibikoreshe nitabikenera ibijugunya aho ishaka. Ariko ikibabaje ni uko n'abantu bitanze bagakora uko bashoboye bariho bicwa uruhongohongo, imiryango yabo igatotezwa, bagafatwa nk'abagome, bagafatwa nk'abantu bagiriye nabi igihugu cyabo kandi ari abantu ahubwo bitanze. Ni ikibazo rero gikomeye cyane, ahubwo gisaba buri wese uri muri FPR Inkotanyi kureba kure akareba nk'umuryango wa Asina Paul Rwigara, ndavuga kugera yishwe na nyuma yaho ubundi FPR Inkotanyi imaze kwica umuntu kenshi basa naho banatera imigeri umurambo we bavuga bati uyu muntu upfuye yari mubi, mbese ugasanga mu bitangazamakuru byabo hari ukuntu umuntu bamwanduza bakamuvuga ibintu byose bibi bishobotse. Nka Asina Paul Rwigara, nyakwigendera Asina Paul Rwigara, ntabyo numvise bamusebya kugeza ubu ngubu, ariko murebe ukuntu umuryango we uri gutotezwa. Ari umuntu witanze uko ashoboye. Nicyo nteraho mvuga nti ese umuntu uri muri FPR Inkotanyi cyangwa uriho winjiramo ubu ngubu abona arusha iki Asina Paul Rwigara? Ese umuntu uri muri FPR Inkotanyi abona arusha iki abantu bashinze uwo muryango ubu ngubu batakigaragara na gatoya? Ndibuka FPR Inkotanyi dutangira kuyumva muri 89 90, abantu bavugwaga, abantu bagaragaraga, abantu bigishaga amatwara ya FPR Inkotanyi, abayivuganiraga hirya no hino, abo bantu nta n'umwe ucyumvikana, nta n'umwe ukigaragara, bose barazimye kubera impamvu zinyuranye. Bikaba rero bigaragara yuko Paul Kagame amaze gufata leta, amaze gufata ubutegetsi, FPR Inkotanyi yarayishimuse, ayigira akarima ke, arakubura, ari abayishinze, ari abamufashije kugera ku butegetsi, ari abamufashije, abamwakiriye mu gihugu, arakubura, n'ubu agikubura, ku buryo rero n'abandi nubwo yenda bumva batekanye kubera ko bitarabageraho, baribeshya kubera ko niba kubura nabo igihe cyabo kizagera nabo abakubura. Murakoze rero Joseph Ngarambe, ndagira ngo musubirane ijambo. Ndagushimiye cyane rwose muvandimwe 6B, kuko ibyo Jonathan yavuze kabone n'ubwo buri wese yabaga afite aho ahagaze n'ibyo ariho areba, n'undi yabaga ahagaze ahandi nawe abireba ndetse bakanyaruka bakabibona kimwe. Nk'uko abantu bose bifuzaga impinduka nziza mu Rwanda itamena amaraso babyifuzaga, ni nako abenshi mu basanze urwo rugamba rwa FPR bavuga bati yego, bati intambara irica, batariko igitutu cy'igisirikare nacyo gishobora gutuma impinduka iri imbere mu gihugu ibasha kwihuta. Jonathan rero waruvuze ati ngiye gutangira igice cya kabiri cy'ikiganiro, noneho mbanza kugusaba ko wareka na mugenzi wacu 6B akavuga nawe aho yari ahagaze, uko yabonaga ibintu. Mu by'ukuri ibyinshi mwabibonaga kimwe, ikaba ari nayo mpamvu n'ubu ngubu muri kumwe muvuga ibintu mukavuga amateka, buri wese akoresha ahagarara ku kuri, cyane cyane akirinda kujya mu bintu by'ubwoko byo kuvuga ngo ndarebesha ijisho ry'ubwoko,
bityo nirinde kureba akababaro k'uwabashije nko kujya ku rugamba avuga ati niyo makiriro, nicyo cyatuma habaho igitutu gituma ibintu bihinduka. Uko biri kose rero ntabwo twazanywe hano no kuvuga ngo FPR ngo abayigiyemo bagiye gushaka impinduka kuri ubwo buryo, cyangwa se n'abandi bavuze bataba nabo n'abavandimwe bagomba kumva. Ntabwo ibyo turimo rero kugira ngo tujye muri ikintu cyita mu gifaransa contrition, nk'uko abantu muri MNDCD bakunze kubyuriraho ngo rero ngo ingoma ya Habyarimana ari nziza ngo kubera ko FPR yaje ikaba mbi. Turaza kugenda hari aho tuza kuganira wenda nabyo tubivugeho gatoya, dukunze kubivuga ariko niba ngombwa turabisubiramo. Jonathan rero cya igice cya kabiri wari washatse gutangira, ijambo ryawe. Muvandimwe Joseph, nshimire na mugenzi wacu Sexbert uburyo asobanuye cyane byimbitse imiterere mu by'ukuri ya FPR DMI, imizi yayo, ubwicanyi bwayo, uko gutabara abanyarwanda yabazaniye ahubwo ari ukubarimbura. Icyo yari igamije mu by'ukuri ari ugufata igihugu. Ari nacyo nagira ngo cyane cyane mbwire abatutsi bibeshya ngo FPR yaje izanywe no kubarokora. Ntabwo yaje izanywe no kubarokora, ahubwo yatuzaniye akaga, izanwa no kuturimbura, iraturimbuza, iranaturimbura. N'uyu munsi wa noneho biragaragara cyane. Ubundi byarakozwe, ubwicanyi burakorwa, abantu bakajya bavuga ngo ntacyo wenda bizashira, ariko noneho aho bigeze aha ari nabwo nshaka kwinjira mu gice cya kabiri nise akamasa k'inkunguzi karigase mu bugi bw'intorezo. Akamasa k'inkunguzi karigase mu bugi bw'intorezo, moti kaharigase gute? Nyuma y'intambara ya 1994 habayeho kwibasira cyane bikomeye ndetse ku mugaragaro abacikacumu, ariko cyane cyane noneho abakomoka ku Kibuye, cyane cyane mu miryango y'abasesero y'abitwaga abasesero. Barayibasiye, barayitoteza, cyane cyane ko yagaragaragamo abantu bize, ikagaragaramo abacuruzi, ndetse ikagaragaramo n'abayobozi bari mu myanya ya leta ndetse n'abari mu gisirikare. Ari naho tubona mu by'ukuri abavandimwe ba Sebarenzi wabaye umukuru w'inteko ishinga amategeko, ni umunyakibuye, akaba n'umucikacumu. Ariko noneho reka dusubiremo inyuma, tuhere kuri abubatse Ibuka. Ntabwo ndi busubiremo amazina yabo, bose murabazi, iki kiganiro twaragikoze, ariko ndagira ngo ngaruke cyane kuri Dr. Josue Kayijaho na murumuna we Asieri Kabera, ngira ngo baravukanaga niba ntibeshye. Mukuru we aba bose ari Sebarenzi, ari Josue, ari na Kabera, n'abanyakibuye. Aba bose baratotejwe ku buryo Sebarenzi yarahunze, Josue arahunga, Asieri we baramwishe. Noneho hari n'abandi tuzi ba Anastase Murumba, nawe ni umucikacumu wo muri Kigali. Ariko aba turavuga iki gice cy'abantu bayoboye Ibuka. Hakabamo n'abandi baje gufungwa, abandi baratotezwa, ku buryo mu by'ukuri abanyakibuye byaje kuba ikibazo gikomeye cyane muri leta y'agatsiko ka DMI. Muribuka ko aribwo habayemo n'ifungwa rya bamwe mu basirikare, harimo Ben Rutabana, hakabamo na Thomas Sankara Habyarimana.
harimo n'abandi bahunganye na Sebarenzi, harimo uwitwa Emmanuel, harimo n'abandi bishwe muri icyo gihe. Iri totezwa ry'abanyakibuye kandi mu by'ukuri ari abenshi muri bo bari abacuruzi bafite amafaranga, barafashije FPR haba ku rugamba na nyuma y'intambara. Baratotejwe, baricwa, barasahurwa, abandi bahunga igihugu barangazwa. Ikigaragara rero ni iki? Muri iyi myaka ibiri ishize, murebe mu by'ukuri abaresikape cyangwa se harimo n'aba banyakibuye bamaze kwicwa uko bangana. Muraza kubonamo Asina Paul Rwigara, muraza kubonamo umwana wa Majoro Kayitare Dieudonné, muraza kubonamo Mucyo Jean de Dieu, muraza kubonamo Dr Gasakure, muraza kubonamo Dr Nahasoni Munyandamutsa, muraza kubonamo n'uyu mwana Ntabana Aime, muraza kubonamo Gustave Makoneni, muraza kubonamo Gafirita washimuswe, muraza kubonamo umudamu Christine Iribagiza, muraza kubonamo Rutagengwa bamanitse bavuga ngo yiyahuye. Hari n'abandi amazina ni menshi, harimo abo nabo tuzi abenshi barishwa bakajugunywa no mu migezi, ntihagire mu by'ukuri ugira icyo avuga. Ariko icyo nshaka kugarukaho ni iki? Ndashaka kugaruka cyane ku muryango wa Asina Paul Rwigara. Ibi byose byarakozwe, abanyakibuye barahunga, abandi baraceceka, ariko noneho aho bigeze ni agahomamunwa. Ni nabyo nise ko akamasa k'inkunguzi kari gase mu bugi bw'intorezo. Ibyo barimo gukorera umuryango wa Asina Paul Rwigara nyuma yo kumwica no gusenya umutamenwa w'inzu wari ukomeye, wari waranageragejwe kuva kera, dore ko ingoma zose zawuhigaga kuwusenya, ariko noneho iyo yakamiye akayiha umutungo we, akayiha abavandimwe be bakayirwanira, ndetse bamwe bakayigwamo, abandi bakabizira, bagafungwa, abandi bagatotezwa, aricwa, inzu barayisenya. None ubu mu by'ukuri ikigaragara ni ibyo barimo gukorera umupfakazi yasize n'abana. Ni naho navuze cyane ko yewe ntari buvuge cyane ko uriya mwana w'umukobwa nubwo yagerageje kugira ngo yiyamamaze aba perezida, akavuga ibitekerezo bye, cyane cyane atari byo mbona, ahubwo ni ibisanzwe mu itotezwa cyane ry'abanyakibuye, cyane cyane mu itotezwa ry'abacikacumu. Kuko iyo biba ari cyo azira, ise nta cyaba yarazize, n'inzu yabo nta kiba yarazize. Iri totezwa rero rimeze ritya ryo kwambika ubusa umuryango, bakawuzirika amapingu, bakabatwikira, bakamena inzu, bakamena amatara, bagatwara amafaranga, bagatwara ibikoresho bya computer, amatelefone n'ibindi bikoresho byose bifuzaga gutwara n'umutungo wabo, bakabasigaho mu nzu, bakabakorera iyicarubozo n'agashinyaguro imbere y'abanyamakuru, imbere y'amahanga yose, abantu barebera. Ibi ndagira ngo mbwire Kagame ko yari gase mu bugi bw'intorezo, kandi ko buzamugaruka vuba bidatinze. Ndasaba ko abanyarwanda, cyane cyane abatutsi, bibwira ko iriya leta ari leta y'abatutsi. Ntabwo ari leta y'abatutsi. Kagame ni kabutindi, yavutse mu miryango y'abatutsi, ariko ni kabutindi yaje kuzarimbura abatutsi, idasize n'abahutu, idasize n'amahanga, idasize n'abaturanyi. Twabitanzemo ibiganiro bitandukanye, ariko uyu munsi ndagira ngo mbwire abatutsi baratekereza iki? Ese barindiriye ko hapfa bangahe? barindiriye ko handagazwa bangahe kugira ngo bahaguruke
bamagane uyu mwicanyi, uyu mugizi wa nabi utagira imbebya, utagira impuhwe. ndagira ngo nsabe mu by'ukuri nivuye inyuma abari abasirikare, kuko ntabwo ibi ngibi ari byo barwaniye, ntabwo barwaniye Kagame n'aka gatsiko ka DMI, barwaniye kugira ngo batabare abanyarwanda. Ndasaba abagore bitwa ko bari mu nteko bavuga ngo bararenga 40% mu nzego z'ubutegetsi bw'igihugu no mu nteko ishinga amategeko, hakaba nta n'umwe urahaguruka ngo yamagane ku mugaragaro ibirimo bikorwa na kariya gatsiko ka DMI bikorerwa uyu muryango w'umupfakazi wa Rwigara Paul n'abana be. Ese aba bagore ko bareba mugenzi wabo ibyo arimo akorerwa n'abana, ejo niba ari bo bizajyaho bizagenda bite? Bakwiye guhaguruka, bagahaguruka bakamagana ibi bintu birimo gukorwa, kuko ni ngo imbeba irya umuhini yototera isuka, ejo nibo. Ndagira ngo muri rusange nsabe iyo imiryango yitwa ngo nibuka, Farije, ARG n'indi miryango Avega, Agahozo n'indi miryango y'abacikacumu guhaguruka ikamagana ibi bikorwa birimo bikorerwa bagenzi babo, rwose ntibabaho ngo bicecekere baruce barumire kubera ubwoba. Ntacyo baramira, kuko ntawarushije Rwigara gufasha inkotanyi, ntawarushije umuryango wa Rwigara gutanga amafaranga atagira uko angana bafasha aya mashitani yazanywe no kugira ngo arimbure abanyarwanda, mu by'ukuri abeshya ngo azanye amahoro. Nta gisigaye, nk'uko twabyumvise muri iriya videwo umuryango wa Rwigara uvuga ati aba bantu baratwishe kuva 1995. Ndagira ngo noneho njye mvuge ko baratwishe kuva 1990 kugeza uyu munsi wa none, ntabwo bigeze buna muri 10. Bafite ibikorwa birenze iby'interahamwe, bafite ubugome burenze ubw'interahamwe. Ntabwo ubu bugome hari aho bwigeze bugaragara mu banyarwanda, ubugome burimo bukorwa na FPR DMI. Muri iki gice cya kabiri nashatse kwerekana ubugome bwagiye bukorerwa mu by'ukuri abanyakibuye mu buryo bwihariye, nubwo bwakorerwaga n'abandi batutsi muri rusange n'abandi baresikape muri rusange, ariko cyane cyane mu buryo bwihariye, yaba ari mu gisirikare, yaba ari mu butegetsi, yaba ari mu bacuruzi. Abanyakibuye mu by'ukuri bakorewe iyicarubozo, n'uyu munsi wa none biragaragaye aho bahuka umuryango wa Rwigara ku mugaragaro bokorera ibikorwa by'agahomamunwa bigaragara kuriya. Ndasaba rwose abakiriho bahumeka, baba ari nabo muri abacikacumu b'abanyakibuye, baba bari hanze, guhaguruka tukamagana ibi bintu, kuko nta kindi gishoboka gukiza igihugu uretse guhagarara ku kuri, tukerekana ibintu uko biri. Noneho ibyo twajyaga tuvuga mu by'ukuri bakabona ko twebwe nta hantu tubogamiye, ahubwo ari ukugira ngo tugaragaze ukuri gushobora gukiza abanyarwanda. Joseph, wenda nabangarukiye aho urakoze cyane Jonathan, urakoze cyane rwose. Ntabwo kuvuga ibibazo bikomeye cyane, kuvuga aka gahinda, kuvuga aya mahano ya FPR DMI byafata igihe kirenze iki ngiki twateganije, ariko tuzagenda tubigarukaho kandi sinavuga ngo tubivuze. Wavuze abatutsi bari barakoze babacikacumu, bari barakoze umuryango wabibuka hagamijwe kwibuka koko ababo bishwe na jenoside no gushakira imibereho abasigaye bakeya cyane bacitse ku icumu. Wavuze amazina amwe, ba Anastase Murumba bari abanyamanga mukuru bayibuka, nabo bakirwe n'amaguru bagahunga. Hari ba Dr Joseph Kayizajaho nabo bakirwe n'amaguru, akaba yari vice president, ukuvuga perezida wungirije wayibuka.
akaba yari n'umuvandimwe wa Asiel Kabera, yari murumuna we, ntabwo ari mukuru we, yari murumuna we kuko Asiel Kabera niwe wari mukuru. Ndetse twibagiwe n'undi muvandimwe wabo witwa Niyibizi Osea. Niyibizi Osea yatekegaga kiriya kigega gishinzwe gufasha abacitse ku icumu, kiriya cyitwa Farge, nawe yakijwe n'amaguru. Wavuze hari sinibuka niba wanamuvuze Etienne Masozera, nawe yabaye umuntu ukomeye cyane muri iyo mishinga yo gufasha abacitse ku icumu, akaba yari secrétaire executif nawe aho ngaho muri Ibuka. Abo bose rero nta n'umukira aho ngaho, ibintu byahawe umukada nawe umucikacumu mu by'ukuri, kabone n'ubwo jenoside yabaye adahari, ariko nawe ni umucikacumu kuko yiciwe abe. Ari we Antoine Mugesera wahemutse, umunyabihemu rwose, tubisubiremo, wemeye gufasha ingoma y'agahotoro ya FPDMA kugira ngo ibohoze Ibuka, yigire nyine ikintu gisigari cyabaringa, ndetse kitanabasha no kuba cyarengera abantu nk'abo kwa Rwigara, kuko bari abantu bari bahutazwa nk'uri Adeline Rwigara ni umusesero. Ejo igihe cyo kwibuka n'ikigero bazavuga ngo kubisesero ngo ukuntu abantu bitwaye neza abatutsi bakabatsemba ariko bakanagerageza no kwirwanaho nk'uko bajya barirwa babirimba muri ya ngoma y'agahotoro. Ariko Adeline Rwigara ni umusesero, ni umucikacumu w'umusesero. Reba ibyo ariho akorerwa rero. Cyakora tumushimire hamwe n'uriya mukobwa we Diane. Ntabwo rwose bapfuye kigabo n'abagabo.